Hello, my beautiful people. Wow, what's up? Meze neza nkuko mubibona hano uyu munsi ni showadiri Isine TV nk'ibisanzwe akaba ndi hose yawe kuri kamera nk'uko mubona. Uyu munsi rero ni ikintu tugiye guteka, tugateka ku mbabura. Aha turi tugiye gutekera ku mbabura, tugiye guteka ikirere. Hano mpafite karoti uri kuzibona nazirapye. Hano naho mpafite kawunga yanjye, mfite n'amavuta. Ngiye gukora n'amazi nashyuhije, amazi yabize natetse. Ngiye gukora ikintu twita pate jaune. Sizanjye rero si ngombwa ko tugura pate jaune nk'isanzwe, nawe ukaba wabitekera mu rugo rwawe ayikorera kandi bikavamo neza ikanaryoha kurushaho. Turi kuvuga rero nifurije abantu umwaka mushya muhire. Ndimo ndashyiramo za karoti zanjye, umwaka mushya muhire. Rero ngenda nshyiramo utuvuta bijyanye nuko ndi kureba kugira ngo karoti zanjye zidashirira. Mbanzamo duke dukeya, agenda nshyiramo kugira ngo karoti zanjye zitaza gushirira. Rero nari ndi kuvuga kubifuriza umwaka mushya muhire, umwaka wo gukunda ibiryo. Kuko iyo ukunze ibiryo urakora. Nagira ngo banyerekeremo hano aha neza karoti zanjye nziza rwose, sibyo? Ndazikaranga zishye neza, nizimara gushya nshyiremo amazi. Ngira ngo muri kubibona ngize karoti zanjye. Rero ndabisabira cyangwa se ndabifuriza namwe kuzakora bino bintu kuko biraryoha pe cyane kuruta n'aya pate jaune imwe tujya tugira gute tugura ngo tuguriye abana. Tuzamo n'umunyu, ya pate jaune iraryoha, ariko iyi ngiyi ikaba akarusho rwose. Iyi ngiyi rwose ntabwo ndibwirirwa nkuraho ngo ndajya kure yanyu, namwe ntimukureho ijisho kuri kamera kugira ngo tubitegurane neza. None se twiganirire ubundi mumeze mute? Murumva umwaka wa 2025 mufite n'izihe ngamba? 2024 ushobora kuba wari waratekereje icyo uzakora ukaba usoje nyine utakigezeho. Bijya bibaho kubera ko iyi si iba idukurura cyane, ikatubuza byinshi byiza cyane twakabaye tugeraho. Ariko niba ingamba yawe warihaye muri 2024 zitagezweho, wenda ufitemo 1/2 saka, ariko n'uwo byanze ntibigeze no kwihangana ukarakoreza 2025 haba uko byagenda, kandi haba uko bizagenda neza kuko Imana niyo ibigena. Ya muntu yaraririye ngo ntabanga kurama niturama, rero tuzakora n'ibirenze ibingibi, sibyo? Reka twizere ko tuzarama, turamye twakora ibirenze. Mbere y'amazi nimuze mvuga ngaya. Sinzi niba muri kubireba neza. Nagira ngo rero napfundikiyeho gakeya, ngiye gushyiramo ifu, hanyuma nindangiza mpfundikireho gakeya bitogota.
ifu izi ni akawunga nk'ibisanzwe kugira ngo muri kubibona ko ari akawunga nk'ibisanzwe. Reka ndekera kugira ngo kawunga yacu ize kuba imeze neza. Reka nze mpfundikire rero turongera mu kanya. Iyi ni kawunga cyangwa ni pate jone, wagira ngo ni pate jone rozimari muguriye muri ya fu ya kawunga wabonye. yanjye yenda mfatisha isafuriya kuko ntinya gushya rwose, n'ubundi ngo ndi bushye kandi sinshaka gushya kuko cyabugenewe na gusa. Patezone wanyoni, patezone nagenda mpfundikiyeho nzanira ya ga yanjye kuko nsigaye ntinya gushya. Mpfundikiyeho cyane rwose, hanyuma bibe ifata umuriro kugira ngo uze kubirya ihiye kandi imeze neza. Kawunga rero amaziye igomba gushya neza kuko kawunga ihiye ntagira ikongera ipfundikireho izamuka, urayibona ko iri kuzamuka kabisa. Aha ubu turi gukora igihe twicaye ku nkoni uvuga ngo twicaye ku nkoni nimuzabonera kwa Senatibisha nta n'ahandi muzabikura, wicara ku nkono wowe utetse akawunga. Ariko hano hantu twatekeye twisanzuye, nta bintu byinshi bya bindi ngo dore ko nagiye Buganda nanjye natwaye agasafuriya n'agafu ngeze mu nzira ndasonga. None rero kano agapate jone kaba kameze neza. Oya ntabwo ari agapate jone, ni pate jone. Ako ngako karyoshye nyine nawe urabyumva, umuntu aba arimo aragenda agasigiriza karaza kuba ubutamu mu kanya. Gusa ndumva nishimye ko ntetse ibiryo nanjye nkunda pate jone buriya. Abantu rero mufite abana rwose muzabatekere ino pate jone, iyi natetse gutya, nibarye ntibababwire ngo murakoze mama muzongere muyidutekere, uzamenye ko nababeshye, uzamenye ko nababeshye rwose. Ona ikabunga uzayiteka nawe rwose icyo nasabye ni ukuzita uzayikore mu bikombe bimeze ibyo rwose
urye ukumva icyanga, uburyohe, uko isa ku jisho. Ahangaha ushobora guhita uteguraho isosi yawe y'inyama. Ngwino ndebe. Bantu mukunda pate zone rwose, munyarukire kuri Sine TV Shop murebe ukuntu namwe mwayikorera. Kuri karoti zanyu ebyiri narapye, nanjye nafashe ndazirapa, ndangije nshyira amavuta make mu isafuriya duke cyane, nzishyiramo zirashya. Zimaze gushya mba nabanje gushyiraho amazi akabira, maze kubira za karoti zanjye zihiye nsukamo ya mazi, nshyiramo ifu ndapfundikira, ubundi ndavanga nk'abashefu kugira ngo ya kawunga tuyarike neza ishye, tuze kuyereka inshuti zacu yahiye imeze neza. Mugomba kuyiteka igashya. Kawunga ikenera ikintu cyitwa umuriro, ni ukuyiteka kabisa igashya. Rwose nta bintu byinshi, nta kikwirukansa iyo utetse kawunga. Ubu rero harabura umwanya muto tukayarura, tugatangira kuyirya, tukumva uburyohe bwa pate zone yacu twateguye umunsi. Iyi kawunga noneho niba idahiye, pate zone yacu kawunga ni pate zone originale. Niba idahiye irahiyana cyane pe. Ngezeho ahantu ngiye kuyarura noneho neza nitoze noneho. Ndekere noneho abantu isahani bite nawe. Alo. Ugiye kumpa isahani narure pate jone. Yewe kumva ndi tayari no gukaraba ngahita nkora kimwe cya kabiri nkaba kurya kimikunda, kurya kimikunda nshaka rwose. Naba n'amakara cyane ntuje gake gake, amazi arashyushye. Yewe amazi arashyushye kandi nyahoze nkarabe ndya pate jone. Ndakaraba nashaka bushyushye kaza ndakaraba. Ndakaraba pe. Hari petit frere yitwa Eminyawe. Sorry, ntabwo ari Eminyawe. Eminyawe ariko nawe ni petit frere. Undi yitwa Emi, afite channel bita Musana.
niwe muntu tuziranyeho gukunda kawunga n'umwana nawe ni petit frere ese buriya muntu ukurusha amafaranga ari petit frere cyangwa ari grand frere umva aho uri ntiwisangamo wumva kuri grand frere kubera ko ndusha amafaranga pe ntabwo nabitinyuka kukwita petit frere ndusha amafaranga njye nari mvuze niba musana niwe dusangira kano pate jaune amazi arashyushye ariko ni ahandi ahandi kabisa tumuke yegereje isahani ntabwo barayinzanira kugira ngo mpite naza ino pate jaune yanjye nirye nishimye meze neza hereza iyo sahani mu kiganiro cyo guteka ariko nyine mpereza isahani isahani iraremera nari nagutumye ka kandi gatoya none umpaye isahani iremereye akira ajyanye na safuriya yawe kwanza Dore kubwira umutatsi iyi safuriya irashyushye kazanye ibaraza kazanye ibaraza ijyane n'akawunga kanjye hariyo pate jaune dore ushaka ukuntu kwisatura Mubwire ngo bon appétit nanone dore umwaka urashize kandi ubundi uratashye twongere twirire pate jaune iyi ni pate jaune original rero ibyo uduhe natwe turi kumira amazi rero nshuti zanjye mwabibonye ko twatangiranye gukorana pate jaune yacu ni karoti ebyiri mufashe ndarapa maze kuzirapa nzishyira mu mavuta ndazikaranga zimaze gushya nshyiramo amazi ukumva nayatetse yahiye ndangije nshyiramo ifu ndapfundikira ngenda nsonga nguko uko pate jaune yaje nguko uko yarangiye tuyirya tunifuriza abantu umwaka mushya muhira tunabashishikariza guteka pate jaune kuko ni ibiryo byiza kandi biryoha ciao ciao murakoze cyane